mwigire hino rero isaha y'ukuri irageze kubw'imbaraga nke mfite zo gusenga sengera nushaka usenge mu kiratini nushaka usenge mwirikara nushaka usenge mu kikongomani elele wazi dore umuzingo aha ngaha turaje hari ukunaje ngo yewe twaza twambaye fata kopi yawe nanjye fata iyanjye aha rero tubazaniye urubanza rwa platine yahakanye ko atigeze ajya mu nkiko imyirondoro y'ababuranyi urega nemeye platine uregwa Olivia Ingabire ikiregwa gusaba urukiko gutanga ubutane bwa burundu divorce kubwumvikane bw'abashaka aha muri entre parenthèses handitsemo ngo iki divorce urukiko rukemeza ko nemeye platini na Ingabire Olivia batandukanye burundu amasezerano yabo yo gushyingirwa yo kuwa gatandatu kwa gatatu 2021 asheshwe ku mpamvu zabo bwite abashakanye nta mwana babyaranye bityo nta nishingano za kibyeyi zizabaho nyuma yo gutandukana ibikoresho byo mu nzu bari batunze babigabanye ku bwumvikane bwabo hakurikijwe ku byo buri wese yari akeneye inzu iri mu kibanza gifite UPI 5 0 7 0 9 0 2 3 iherereye mu mudugudu wa Karurenge akagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama akarere ka Bugesera intara y'Iburasirazuba ibaye iyanemeye platini nkuko babyumvikanye ibikoresho byo mu nzu bari batunze babigabanye ku bwumvikane bwabo hakurikijwe ku byo buri wese yari akeneye inzu iri mu kibanza gifite UPI 5 0 7 0 9 0 2 3 iherereye mu mudugudu wa Karurenge akagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama akarere ka Bugesera intara y'Iburasirazuba ibaye iyanemeye platini nkuko babyumvikanye n'uteri ntateri nda waba warahuye na basuzana na bamukamana na bavoronika na bana na bavoronika bose kutabateye indara maze kubona ikibazo kiri inge sipfa na nyira yapfuye mvira mu rugo genda yimvira mu rugo ufata uwo mwana umushyiro waguteye nkubwire ijambo rya kaminura mu ntacyo umbwira gituma ngumira mu rugo uragenda ariko uzi n'ikindi iki nta divorce ngo ya YouTube bayijyanye wowe ngo bongeye barayiba bwa kabiri imwe ya Philip Peterson wapi ko ari wowe waguye muri iyi mihanda biba cano uya yewe iya Irene se YouTube yitaragwe wowe Fire nawe. Koma shitani toka shitani abazimu bashe fire. Nyagasa. Ibyo se kandi bivuye. Okay shitani. Koma shitani nyine. Kubera iki se? Fire. Nje watwaye YouTube eta bagwese. Yande se kandi. Yago ponda ati wowe. Uburibu. Izahaguruka ije kugenza ibya ku bantu batwaye YouTube. Ariko nawe ntibafitemo bene wabo uburi mu biki. Harya. Eh. Iya Philip ita ko bayitwaye ko nigeze mbona wagwa. The choice barayitwaye. Yagwawe ni mu mureke. Mu minsi mike iraboneka aba ari kuyiririraho. Na ari kujijisha uburari ari kuyobya uburari. Kugira ngo abanyarwanda baze bite kwiyibwa rya cano. We ahubwo wakayigurishije ukishyura dabisho. Munashake n'inzu za make kuko izo za menshi muba mwishyurirwa n'abagore twarabamenye. Bamwe muri imwe muri iyi mihanda. Suhuje buri muhungu wese. Uzi yuko ataritse amabya mu nzu atishyura ayishyurirwa n'umugore Yes reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza aho uri hose wowe ukurikirana ibiganiro bya The Dynamic Show ndetse nawe utabikurikirana amahoro y'Imana akomeza abane namwe mbifuriza kugira umunsi mwiza n'amahirwe muri iyi si sasa rero niba umeze neza
reka nkubwire ngo kora cyane ukomeze umere neza niba utameze nawe ihangane ejo azaba ari wowe isi nuko nguko tuyibayemo nguhaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi nk'ibisanzwe imbere yanjye hicaye Jihad? Yes. Baby? Mhm. Gigi? Mhm. Uzaba kiriho Cyprien. Kahambirwe. Mwabantu. Bajya bavuga ngo so ntakwanga akwita nabi. Eh. Ariko gye yarandebeye. Eh. Ariko harya wewe witwa ngo iki? Eh? Witwa ngo iki? Okay. Oya. Eh. Ni habi ya kare niyo nagize ni habi ya mbere niyo nagize ni turi ku nkiko niyo nagize okay ya nisere yukorera umeze neza okay meze fresh ndakomeye yes abashu namwe biwacu Rwanda aba diaspora mvuze ngo diaspora mumeze neza muponyonyo mupotitsi haupoziwa Hey! Alo, aba muraryoshye muryoshye butomate. Bamara ya benza muryoshye bubasmati. Ego ko mana nyagasa. Fite inkuru kagira inkuru. Yesu we. Ndongenda byibuka ko fite inkuru na gakuru. Hari ukuntu bajye bavuga ngo cumugani gacamugani no uzi gucumugani noneho kabara nkuru. Aho none nkubitiye mu migani. Kabara nkuru ni muze mbabarira inkuru ye babari barumuto nk'umukuru waribonye yekoyo babyeyi mwakowe namwe bahungu mwafasha urubariro ni mwigire hino kuko inkuru nzanye uyu munsi n'uticara ngo wumva akantu ku kandi urabeho nkuru y'umwaka wabonye kwasteri ya mbere se niko ndi kubitekereza nkumva sheshu rumeze eh ese abashu mwumvira inkuru ubundi yo naje ibintu byose birahagarara ukabanza ukumva inkuru nimba muri gutera akabari umugabo wakuri akuri hehe akayekora masaje ukumva inkuru hari abantu bashyiramo ibintu bigasona ngo to eh aravuga ati cyadi yaje buyikuya none inki ubu hari nubanza guhamagara eh ngo baby ngo jihad se hari kiganiro yashyize hanze ngo yango uyu munsi ntacyo ngwe ngo ndataha kare undati shu ati cici kandi kumva jihad kiganiro ati ye ndaje ndaza kirangi hari umugabo wambwiye ati nge mbere yuko njye mu rugo rwanjye ndabanza nkabaza umugore nti Hari ikiganiro kiri hanze. Jihad yashyize ikiganiro hanze. Ati jihad yasohoye. Iyo nta kiganiro kiri hanze cyanjye. Ataha kare. Iyo jihad aravuga ati jyeho kugira ngo nzabangamire umugore wanjye. Mana nyagasani. Murekera uburenganzira bwe. Akabanza kumva icyo kiganiro cya jihad. Narangiza nkataha. Ariko nanjye hari igihe ambwira ati birashyushye. Nkamubwira nti ndaje ndindira. Ati ubu hari n'undi twahoye ati dore sinajyaga nkumva ariko nkatannya nkumva ngo agatwenge ka jihadi nakata nkajya kumva nkumva jihadi ubijwi ryawe nararifashe umugore muri dushe telefone arimanika ku idirishya yoga akumva rero nari yakiri ubundi nimba ubuze umuntu kureba ikiganiro cyanjye ufite urukundo uratuje mu mutima wawe batuza gutize koko ese wa ni mutuze duturane hey tuza duturane tuza duturane sha reka kumbwira nutanyumva iwawe uzajya gusura abantu bawe usange bari kumwe kana ntuzababwira ngo bikure ngo nimuhindure ehe akajyana itegeko ku rugo rw'abandi uzasanga kuri stati z'abantu kurikirana bagushyizeho mbere yuko ukanda gusimbutse uzabanza wumva akantu kamusimbutse nyuma
nutanyumva wawe uzajya muri muri nuze mu modoka usange cyane kankubwi none wabaye virus ubuke namwe n'imbirimbi eh inyi virus antivirus ariko ubaye virus ubaye antivirus wabaye antivirus ese giha ubona ubaye nka virus ni urugero waba nk'iyi fire puta de hipyo bintu cyarya yesu jewe nagira fire okay fire jewe naba jewe ndi antivirus naba virus eh oye nge nyine nashaka kukubwira nk'iki virus wabacyo wabaye cyose wowe ko ibibi byose bituruka iko kandi ari urugero w'impurukero w'intanga huru wakwihereye ubu eh zara nkiza kabeti ese kabeti uramu ninde kabeti kabeti ni kabeti ni umuntu duturanye muri karitsiye uhora utsitara buri munsi kirasiku n'umwana si cyari umuntu mukuru arakuse ariko aratsitara hari umuntu amubwiye ati cyuguma mu rugo none se ngiye uko yinjiye yinjira amano ameze nk'aho bayateyemo ibikwazi ahubwo mfite umwera none se ubundi kuki utisiga amavuta ntabwo njye nisiga wavuze yuko nta bushobozi ufite bwo kugura amavuta yo ariko se nagikotore ya senkisa nayibura none se kutayishyize ntabwo njye nisiga amavuta cyaca kuvuza ibyo hari umuntu wabyutse anyandikira igicuko njye mba naraye nivuganira n'abadiaspora wowe ntabwo ujya uryama turabizi noneho aranyandikira buriya muri iyi mihanda reka nkubwire nimba uzi kuryama ugashiguka cyangwa ukaryama ukagera mu gicuku ugakanguka ushobora gukangurwa n'ibintu byiza cyangwa ibibi kaduhere ku bibi ngiyo ngiye gutwikamera ku bibi twagiye ku bibi ushobora kuba uri kugambirira guhemukira umuntu ushobora kuba uri kugambirira kwiba umuntu kumucucura utwe kumuvuga uri kumva yego umva ushaka no kuba wanahemukira umuntu kanaba wanamwambura ubuzima cyangwa uri gushikurwa n'aba wishe wahemukiye cyangwa ibibi wanyuzemo uhemukira abantu yishe burete nkubwire burya reka nkubwire ni gute ariko wabona ibitotsi kuva waryama ukageza inyoni zivuga isa 11 ugakanguka saa 11 saa 12 ugisinziriye uribaza ko iyo mana yaguha agahenge ntabwo bishoboka ngaho ibyo ni ibibi ibyiza kuba uvuga uti noneho uyu munsi mwo uyabaretse nkomeze ku bibi nayo ngize ngo byarangiye uri kubunza imitima uti noneho mwo kabyara mu munsi urudodo n'urunyanya rw'ikimene rwo kwanyiranuma ndarukura he uyu munsi ndatuburira nde uyu munsi noneho ndabeshya nde uyu munsi ndakura he amafaranga yo kurya ibyiza rero ushobora gukanga kuvuga ngo ugiye gukora igikorwa cy'urukundo gufasha kuvugisha abantu gusenga n'ibiki byose ariko reka nkubwire nimba uzi kushiguka mu rukerera bitewe na tabia mbaya n'umutima mubi ufite uzapfa wumve nugera ikuzimu uzagarama wibaye nimba uzi kushiguka kubera abantu wishe n'abo wibye utekereza kujya guhemuka utekereza umuntu inabi ukora ushiguka umutima wawe ahubwo ujya uhora utera harya umuntu ugira ikintu kigira umutima utera buri kanya ni igiki ifuni umuserebanya oya umuntu aba ahumeka nk'umuserebanya umutima wawe ujya utera nk'uw'ifundi kuko ifundi kubera ubugufi bwayo niyo igize utuvuzi iterara mu nda umutima wayo uhita utera uhora umeze nk'uri kuri bad pressure nk'umutima w'ifundi wabonye kuri gutera iyo mitima yanyu rero umva kabone niyo barahemukiye umuntu ukamusaba imbabazi ariko reka nkubwire ushobora gusaba umuntu imbabazi mw'abanyarwanda umuntu waba waramwiciye ukamuhemukira ukamwiba ukamugambanira ugatekereza kumukorera ikibi ushobora kumusaba imbabazi nawe akaziguha ariko reka nkubwire icyaha ntabwo kiguha amahoro gikomeza kikwirukaho mpaka kabone niyo wasaba umuntu imbabazi akaziguha ariko icyaha gihora kikwirukaho murahura muhora mugendanye gutya ni uburiwo aba ari wowe nawe pata na rugi rero bibaye byiza mwakwiga kugira neza mwakwiga kudahemuka urushinzi ry'inyoko rindi
wagifunga kafungirwa mu rwabayanga kakubwa numuruho uwagira gutya uwagira gutya ariko ubundi mwabye reka mbabwize ukuri muntu ufite umutima uhemuka nugambirira gukora ikibi zirikana ryabanga mwamwe rero mujye muryama mushigu kundera nkaho ugambira kunkorera ikibi fire ahubwo nange yo kubwira ngo fire kuko watukanye wowe kwa jina ngiye buse gutukana wowe gutukana umva ari ibintu ngo none se jiha wowe oya wowe ushigo ushido kuvuga ngo iki jewe shiguka ariko nkubaza wowe ushiguka rya jewe wowe wabaye bitotsi gise ndaryama ahantu hose ubumeze nk'umugore uri kurirekwe buryo umugore uri kurirekwe ahura na gatotsi totsi kurire kurabyumva umugore uri kugisa hagira cyo ukajya kubona karamu nsege sinzira nk'uwo mugore je ha ni kawe gutya photocopy okimara sinzira mwabana naha mu kiganiro ah hari igihe abari gusinzira ndabarabuye gasinzira mu kiganiro koko okimu hari umuntu wambi Mana mfite umushuti wanjye mu buzima ndamukunda n'umwana mwiza nzamukwereka naza hano mu Rwanda anakugure Kasiminov aryo nka Kasiminov Kasiminov oya amwanwa mu pimba ziba oya nge iri munsi y'amapine nge oya nge yambwiye ngo wampa bari ukazambariza ukim ati ntajugumira w'umugabo cyangwa umuhungu ubimusanze nahita mbajugumira umubwire ngo ninge jugumira w'ikigali oya dukeneye w'umusanze oya umusanze abimusanze ntago baju abagabo b'umusanze ntibajugumira wowe hajugumira jugumira wawe oya jugumira se ariko bazamba barukanyire ko jugumira numva abantu bose barahirira babonye jewe ntari nabona wamba bari ukazamunyereka ni kafupi eh kwa mashitani fire utuntu pale goma kare si bute ni kafupi sana kimura sare cyangwa kenisoro oya are cyangwa ukama are cyangwa nyiranda babo oya are cyangwa ukama are cyangwa akagasoka are cyangwa mikoro Katoto kafupi sala. Fuzi ibintu by'umusanze. Eh. Uru rurimi narwanditse rurandarubura ariko rero mureke babwire. Nubwo muvuga nubwo ntavangura karere n'indimi. Hari ururimi numva abantu batuye muri kino gihugu cy'u Rwanda bavuga. Bwikangamo. Uruhe. Ntavangura ryemewe hano mu Rwanda iryo ryo ryose. Oya ntavangura. Ariko hari ururimi numva uyu aturuka mu Rwanda wa icyambere kandi ugasanga ni umunyarwanda icyambere nuko twese ushobora kumbwira guce nukwiba guceba nukwiba nuko niceba nukwiba guceba nukwiba guceba bavuga guceba urwo rurimi ndashaka kurumenya ni urwo abantu baturuka mu kahe gace ni musanze kumanuka epfo iyo za bigogwe za burera n'abagogwe abagoyi abagoyi hano harimo umujura iki ni ikigoyi ufite sisiteme ariko iyo videwo umva bari uyishyiremo ngiyo uyu aba mama muri iyi minsi nakwe ndaza kukagarukaho uyu mugore ngira ngo byamuzengereje arangije ajisha umwana ingobyi buretse babyita kujisha tu ke church erego umukongomani ibintu by'ikinyarwanda ntabyo ajisha ingobyi ashyira mu mugongo umwana araheka aragenda arangije ajya guceba rero nabimenya ari kuri video iri gucaracara nyibonye umumama arareba abona abana hakurya bamwuzuye ngo yari yagiye kwiba ibirayi hari ahantu mu misozi rero abantu b'iyo ngiyo ngo barahinga bakigendera bajya gusarura batajyayo ntabwo baba babyitayeho nuko umubyeyi ngo arangije ngo areba iwe ngo asanga nta kigenda ntacyo atari kuko hari ahantu ujya aca kuri uyu muhanda ntawagenda nka Bujumbura y'uturayi
ngo yagiye ariba abana ro baba baramubonye ngira ngo nimbarabashumba binka nimbarabingurube nimbarabihene nimbarabinkoko kubegera ngo zitona ntumbaze uko se baraziragiye no eh oya hari abantu mbona muri imihana uko biri kose nabagira ngo bara nabashumba cyangwa na nibirara nabyo nabyo byagiye guceba ntumbaze arangije ati nka gukubita umubyeyi ati uyu mwana rero kugira ngo muve imbere reka nige amagambo mubwira arangije aramureba aravuga ati uyu mwana uri kurambura inkono atya arandikuraho bukera arayikubita mu musaya arangije ariko wa mwana we kuwitonza aramba niko biri kuvuga harya eh ngo witonze araramba wa mwana we uwitonze araramba nuwitonze nuwitonze umubyeyi arareba abona umukongoti w'inkoni umwana ari kuwuzunguza adasubiza hasi cyangwa inyuma arangije aravuga ati rero kugira ngo ahantu mpave reka nkubite uyu mwana atari ko wa mwana we kuzarama yitonda urabona bagenzi bawe hari ibyo barimo mfite uwo ngiyo iyi yo yatumye nkwekwenura washira hasi kandi sinzi ibyo ushaka mwana uzarama yitonda basi bagenzi bawe akondo ruzongera gucebera by'abandi murakoze aha rukoze tete kubabariye urambabari ariko uzarama yitonda wa mwana we ariko turakubabari murakoze ningaba bikanyibutsa bamurokore babarokore bihisha mu gakiza umurokore w'igisamba bamusanga mu nzu agiye kwiba yarangiza akaba akamubaza ati wageze aho utatirekareka atumuka y'abantu myo batumuka y'abantu myo ngo ntimuzi ko nayo azaza nk'umujura atumuzi ko nayo azaza nk'umujura atumuka y'abantu myo umukobwa waba wihisha mu gakiza uhora ku gatuti bamubahashize iminsi yaba atwite batinda n'inyarwego mukobwa ko watwise atinda niyo umwuka wera atinda niyo umwuka wera umujura we baramufata w'umurokore ati reka reka aha mu ndeba nahageze ndi mu mwuka kandi umwuka y'abantu myo amere rero nk'uyu ati uzarama aritonda nyabo nuzarama aritonda yarangiye turaye aravuye guceba adutahanye ariko guceba bisiguye iki guceba reba ko akundi sindi kukuvunara ahima sisi muhinga ibirayi byenda gusa inde w'imasisi turuka muri Zaire naho muhinga ibirayi oya okay bahinga ipamba ipamba eh ibirayi guceba bishatse guceba ni kwa kuri wabasaruye ibirayi bya bindi rero byiba byagiye bisigara inyuma iyo giye kubyiba uburi guceba ibyasigaye batarabikura reba wowe uciye hano ukuye ibirayi uko ari ibyo uko byagenda kose hari ibirayi uri busiga inyuma iyo nje rero ngiye nkaza gutwara bya bindi wagiye usiga ubicemba ndi guceba mba ndi guceba ibyo birayi muri mucyabeyo se simbimanye ntabyo mbanze rwose hanyuma mfite agakuru agira inkuru urareba izi YouTube izi YouTube dukorera izi nyine dukorera iyi mihanda yacu iyi miha oya izi YouTube yego kuko imihanda yo ihagararaho abazi icyapa bahagararaho n'abazi ibyo barimo kuko abantu bose isura itembana ibaba bazi wagwana umuntu aricara arebye ngo ariko dingo barunaka winjiza amafaranga undi ati YouTube ibamo amafaranga ati cyane ati igishoro ati nayi umuntu hano muri YouTube yaragiye agurisha isambu agurisha n'ibitenge bya nyina agurisha iminani bamuhaye yiba nyina agurisha ibitenge bya nyina arabyiba ngira ngo yarashigaje no kwiba mugondo nyina yambara agiye he ashaka gushinga YouTube kagira inkuru kumbe yagurishije amasambu aje ku YouTube
arangije araza arikwenkwenura aramoka arabwejagura abanyarwanda ntibamutega amatwi burya umunyarwanda iyo yagusuzuguye ntakumva umunyarwanda iyo utari kumuha ibyo ashaka kumva ntakumva baraje bamera nk'abadishye arashyara ari kubiganiriza umuntu noneho kumenya inkuru biragatsindwa kuri njye kagira inkuru ndapfa kutamuvuga izina kubwiye ngo muvuge izina aho uri wiyumve ngenda kubwiye ngo muvuge izina arangije yari ari kuganira ngo anywe aciragura amata iceceka atubona runaka ngo ashuke ati yarambwiye ngo kuri YouTube ni ukuyora ati none n'udufaranga twanjye nashoye ndahiye ati nsubiyeyo maramaze ndavuga ni ko mpamvu sosi wa ndagara uba mujya izi YouTube gufungura YouTube niyo mpamvu sinitwigeze kubona ukajya kumva umuntu wi runaka afunguye YouTube umuntu wi runaka afunguye ukabona ntaribye YouTube imeze nk'isoko ry'inyarugenge cyangwa kwa mutangana buri muntu wese ubona ko abacuruzi b'inyanya ari benshi buri muntu wese azana inyanya ariko zose siko ziba zareze ku musozi umwe siko ziba zihiye kimwe siko ziba zisa kimwe nta nubwo ubuzishyize ku gataro kamwe curuza ibyawe n'ibihomba ukurema agataro wiruke none rero reka nkubwire tera umugongo imihanda ntayo ushobora wowe uraza kuri YouTube kwanza gukora YouTube YouTube irahenda ntimugire ngo kwicara ngo ukore YouTube yubake ugira ngo ni ibintu byoroshye no kubyuka mu gitondo ngo YouTube ukagenda ukarebwa n'abantu magana angahe ejo nari mu kavuga ugasagara ukuri umuntu uzajya ubona ari kurebwa muri iyi mihanda ajya abishimira imana noneho nugira amahirwe abadiyasipora bagakunda ibintu byawe ujye ushima imana kuko mu rwanda ntabwo YouTube yinjiza babimenye rwose n'abashaka nabyumva abantu bo mu rwanda mutureba muba muri kwisekera ntabwo mutwinjiriza ahubwo ubu ngubu abantu bafite YouTube banagakwiriye kwegera MTN na Airtel Tigo kuko tubafasha gucuruza interineti mukaduha amafaranga mwebwe ariko buriya bano bantu ntibatwibaje ha Airtel na MTN oya kutwibaho muraturangiza Airtel Tigo na MTN mwagakwiriye gushaka nka YouTube byibura nk'eshanu hano mu Rwanda eshanu mubona zirebwa cyane mukaziha amafaranga baraturembeje pe basi muduheho kurayi ni muduheho urumva rero uwo muntu aba aramenetse rero umuntu yaravuze ngo imbwa yiganye inka kunya mu rugo irabizira ni wowe nguciriye uwo mugani ubyumve kandi ubyumvirize wumve utuje YouTube ariko mugira ngo ni ikintu cyoroshye kugishinga ntujya biryo wiziritse cyangwa wibwira yuko kumenya kuvuga ariko kujya gukora YouTube ntabwo kumenya kuvuga ariko gukora YouTube ahubwo ibyo uri kuvuga ni ibiki ese barabikeneye ni ibyo ibintu uri kuvuga abanyarwanda barabikeneye nubona batabikeneye ibyo bintu si ibyawe so ukugende inzira zikiri nyabagendwa ye ejo utazavuga ngo inzira ntibwire umugenzi yego ukicara oya bebe shushu suko bakeneye imihanda suko hagera unyanjamo ubu rero hari n'utuntu twirirwa twicaye kuri YouTube tukicara ngo iki gitangaza ngo iyi YouTube ngo runaka yiguze nyireba kagurwe busho wowe kutaguze iyawe ngo runaka yabikoze mureba ngo yayiguze amafaranga ngo none burabura aramaze sinibaza impamvu utumwanya wo kuvuga ngo runaka ngo yayiguze uyireba kubera icyo utayiguze kubera icyo utayikoze ukabura aho ngaho uri gusa uri kubara iby'abandi cungana n'izamu ryawe kuko uricaye ngo runaka bana nyagasa abanyarwanda ni abantu beza nanone kandi umunyarwanda nkwibutse ko guhamwiriwe yageze gute yakwiriweho mu gihe umunyarwanda waje ukavuga shushu ibishashagirana byose ntago ari zahabu bebe haba harimo n'ibya pirate kiri kuri YouTube gamuta
jiha ubwo rero muraje njya mbabona bane rifumbi ricyo mumenyo baba alors none se kiri mbabona ukiri kuri YouTube jihad we eh ngo yongi yaragi iragenda ntabyo wabonye se ntabwo wabonye ko yongi bakayiba se bande se kandi mwokabyara abantu bongi barayitwara kawo yashene yagiye okay, ngutuke eh ubushaka ko ngutuka ngiye kuntuka no kunsiga amavuta ntuka fire eh usiza amavuta nishwe ibyage nibigatembe eh ego ritembye ritenyabu ego umweru nyice ngo ryatembeya eh yantembeye ukubwirije ya YouTube bayijanye wowe ngo bongiye barayiba bwa kabiri imwe ya Philip Peters papi kwari wewe wagwe muri imihanda biba cano uya yewe ya Irene ya YouTube yitabagwe wowe fire fire nawe koma shitani toka shitani abazimu bashe fire jiha nibyo se kandi bivuye toka shitani koma shitani nyine kubera iki se fire nje watwaye YouTube yitabagwe se yande se kandi yagoponda ati wowe wowe sibayitwaye se ntago abanye ko bayibye ntibayitwaye kuki ari abagoma babantu igihe bahereye bamuretse ibyo bintu bikwiye he eh ibyo bintu bikwiye ngahada ugaba uhakana ubugore aragarama jya kuri YouTube rero kuya TV show yibonaho jewe nge kuri YouTube nge gushakisha YouTube yayago ni urugero kufanya nini kureba ibyo ndi kukubwira ngahaho ndu musi enye woga ngo musinga umukongo mane Hey! Somere ibyo bintu ahantu biri. Kuko ibyo bintu kuko inkuru mbariranira tuba. Ntabwo ndabwo wabyipostingiye. Niyo wabyivugiye rwose. Eh yavuye muri cyber. Ye muri cyber. Akurabimenya sha. Batatwara yo telefone ya. Nuko uvuga ngo yago yagize cyarandika kuri page yiwe kuri Instagram. Singo uyo ni yagopondat. Uri kubona atari werora. Arandika ngo itangazo rigenewe abakunzi ba Yago TV show tariki ya mbere y'ukwa karindwi ajya shyiramo abakunzi n'abanzi nabara bafite oya yishyiraho abantu bose muri imihanda se niko babakunzi harubura haru suhuje abanzi n'abakunzi banje mu nkurikiye ariko mwese muberaho kugira ngo mere neza ngo umuntu ubura abanzi ubundi ngo abari ikigoryi cyangwa umusazi ngirira itangazo rigenewe abakunzi ba Yago TV show tariki ya mbere y'ukwa karindwi 2024 ahagana saa yine z'amanywa nibwo channel ya Yago TV show yavuye ku muyoboro wa YouTube bikozwe n'umuntu utaramenyekana gusa twamaze kwiyambaza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB vuba muramenya ukuri Big Nudge kiriraho ndeba hano ndi kukureba ubu RIB izahaguruka ijye kugenza ibya ku bantu batwaye YouTube ariko nawe ntibafitemo bene wabo buri mu biki harya eh iya Philip ita ko bayitwaye ko ntigeze mbona wabo the choice barayitwaye nyine niyo the choice ndi oya na Philip ita account iba y'imiziki barayitwaye nayo barayijyanye barabo ntiki na vugwa ngo batwariye ya the choice wapi na n'iyimiziki zari mureke mbabwire yagowe ni mu mureke mu minsi miki iraboneka abari kuyiririraho na ari kujijisha uburari ari kuyobya uburari kugira ngo abanyarwanda baze bite kwiyibwa rya cano we ahubwo wakayigurishije ukishyura dabisho ariko reka nkubwire buretse gato umwana shaka ibindi bintu beshya abanyarwanda iki cyo kiranyagisha iyi cano ubwe yayihisha mu minsi micyaraje ajye hari yarire abanyarwanda n'abana babi abantu bo muri imihanda bigize batesheni sikaba bagikene bakeneye ko abantu babagira cyo pondera umunyarwanda bimwe bwira bwa mbere ubwa kabiri nta matwi yagu ishuro ya mbere nago mwibuka yiriza si yarari ngo kugisenye ngo yari yayihishe kugisenye hehe biravugwa ko biravugwa ko ngo yari yayihishe kugisenye buretse gatoya banyarwanda banyarwanda kase ntimukabeshywe iyicano yayihishe yabaye yikuye harayigarura yiriza ati runaka niwe wayitwaye cyangwa abantu nibo bayitwaye ariko umuntu yaba ari umuhakazi akagutwara YouTube akayigarura ariko uwariye sararuka bro YouTube noneho kugira mbikubwire YouTube yagiye nta gushwa yagiye wayifunguka wagiye kwishaka ukayibura ushobora kuyigarura umva Philip iri he
De cho isiri he ntibakoze yakabi ni yingiye yacu baramutse bayitwaye twashyira indi mu gitondo mwatwa baturi kubabwira umva hungu icara ufunguri undi je unama namugira ahubwo yigurishe kuko mama Yohana lolotse yigurishe mujye mwishyura amadeni murimo muri imihanda bajya bavuga ngo munashake n'inzu za make kuko izo za meshi muba mwishyurirwa n'abagore twarabamenye bamwe muri imwe muri imihanda suhuje buri muhungu wese uzi yuko ataritse amabya mu nzu atishyura ayishyurirwa n'umugore batanashaka nk'utwo duhungu tuba twumva bizagenda ute oya abakobwa bo ndabasuhuje cyane bo mpora nkubitana nabo muri imihanda ariko suhuje abahungu bazi ko bacyatamye nari nkoresheje imvugo itarenze ubyatama ni ukugira ute bicaye hey. Mu nzu batikodeshereza nahise kwicara mu nzu tikodeshereza hari aho bitandukanye no gupyatama ibyo zezi kimwe nicyo gisobanuro ibaze nyine kuyararika mu nzu utishyura amagare ariko ye ukarangiza umugore cyangwa umukobwa akakwishyurira inzu warangiza ukanayicyuramo indaya nakumenaho esansi hano hari uduhungu tugenda tukabyimbya ibya kutujagisi abagore muri iyi mihanda bafite amafaranga bari kubishyurira amazu bakabishyurira amazu ngo mubemo bakabashyiramo n'ibikoresho byose warangiza ugacyura indaya sha mu nzu wishyurirwa cyokora reka nkubwire nayishyura ashyiraho n'umuzamu ako tuduhungu twazibohoye tukigenga ibaze kuba mu nzu tigengamo yego sha we hasha araje inzu umuhungu wishyurirwaga inzu muri uyu mujyi wa Kigali yumvaga umukobwa wayishyuraga akomanze umugore ari gusambanya akamucisha mu idirishya yaremeye ajya kuri iyo nzu ayicamo umwanya uzajya ucamo umuntu akuramo amagiriyaje akemera imibi ikamurya umugore wundi yaza nyir'inzu uwishyuye yakomanga akavuga ati iyi nkomango ni iy'uyu tu yarangiza akavuga tuzi n'ikindi nca mu idirishya ati none se ati nca mu idirishya ataraje suhuje n'abahungu babayeho muri ubwo buryo mwumva ko ba girlfriend banyu baje muzi ko aribo bishyura amazu maze baba betetanye n'amamverope muri za simba no muri za ragarete n'ahandi bakaza babazaniye ngo murye warangiza ugacisha indaya mu idirishya ubwo buzima imana ikomeze ibubarindiremo kandi mu bugumemo munabuturizemo niba uri muri Yesu neza gumamo uya ni mu bugumemo aha muri iyi mihanda ni bubi jihadi ni bubi urabuzima ni bubi ibaze nka cya jihadi ariko wabayeho mu kazi ushoboye ibaze nka cya jihadi kirabitse amabwiriza kandi ibi bintu abahanzi murabikora aro abahanzi murabikora hari umuhanzi nzi abivuga sha ikibaki hari umuhanzi nzi nazihawe n'umudiyasipora buriya rero hari umuntu wigeze kuvuga ngo gushaje ngo tubaye n'inshuti sinakubitsa ibanga ubwo iryo banga waba ugiye kumbitsa ni irihe wowe si uri akabati umuntu arampamaga ati jiha ati hari inkuru ushaka kugwana izindi ati runaka wari umuvuzi njyewe se ndakina cisha ku ruhande se ngaho muvuge niba udakina babarira gome muri iyi mihanda yitetera ko munsi uzaba kandi tujya duhura turahura ariko wicara uzi neza ko mbizi umunsi uzatsitaraho gato tugatsitarana gutya hari ukuntu abantu bajya batsitaranaho ntabwo ntuzambwira ibyo kumbwira ngo sori cyangwa ajya nkubwire sori kumwe ubuze amabanga y'abantu mbitse muri iyi mihanda bamwe na bamwe mfite ngira imana ishimwe ko ntayange ugira ase ngiye nta nibanga ngira noneho arambwira ati jihati nishyurira uyu muntu inzu amezi n'amezi noneho kuko jyewe ntateze kuza mu rwanda vuba ariko ndamwikundira aririmba neza indirimbo ze ndazumva nkumva ndaruhutse bitewe n'ubuzima nanyuzemo nimara kumwishyurira inzu rimwe rero twikora akantu mubwiye turero sheri ati uyu munsi turakora turakubita agacabari onorayini ati cyane ngo dukora video call rwose ndamwiyereka wese ati jihadi nuramukugezweho n'amavideo yanjye ubwo n'ejo bundi mvuga kuri biriya bintu ntibizagutungure utazanshyira hanze ntoyimpore mama ntimbwire ko byagenze atariko iyo mbwa amezi nishyuye arabura amezi abiri ngo ayivemo
ntago nzongera kwishyura indi nzu ati kubera yuko nabonaga ari umuntu nishyuye gym ahora muri gym atariko twavuganye kuri vision n'ubwo bwa ngo sesheri ngo nyereka ati jiha nagiye kubona mbona nakumwana w'uruhinja umaze ukwezi avutse oh ya jiha ati bobi ati nacitse intege mu buzima numva nahise nanakupa telefone kugeza n'uyu munsi nta kindi kintu ndarenzaho kumbi rero yara ubundi undi abandi bahungu byo bavuganye abameze ngo nkuyicigatiye mu ntoki ngo ari ku wowe nategerezaga ko ko gatekereza kaza nawo nkakabura yabonaga ari gutya ari kuvuga ngo baby ari agasununu ngo nagerageza no kumwereka ibere ngo wapi ngo nagerageza no kuvugana nawe ngo nkanambara ari kundeba wapi rimwe rero ndamutegura ndavuga reka sintama yaramukandagiye je ati ubu atujuvuga ibiki ati nubona video zanjye ati kuko nari ndi nari nambaye ubusa zikugezeho uwe rwose agapipike ni gato kanzugurunya yaravuze ngo ni kandugunya ngo ni kanjuguyunya muhanzi komera naramubwiye nubwo uwo yasanga yareguriye abikorera ku giti cyabo komera nyine ati ishyura iyo nzu nanjye ariko nahavuye mugira inama ndamubwira nti none se nimba wayishyura garaza kujyayo atajya najya aririmba abona amafaranga ubwo rero wicare wiyizi wa muhanzi we ko ndagufite abazi ko izi zikenyereye ndagufite sha gutya nk'agati wamuhereje ubwo umuntu ufite agasununu uzamushyira hanze njyewe jade ntabwo usitaraho nyine ariko nibeshya kati ni umunyamadega ntazabura umusatsi itaraho shaka kwereka mu bicu induba uya we nzizanira puberi hano nsaza nyizanya nzamuvuga ari muri puberi nzamukoma ikibazo uramurabuye nawe najya nimujya no guhura za kishyiramo metero icumi upfa ujye unyibungeseraho bitari ibyo nzakushyira hanze twari turi kuri sheni twari turi kuri cano cano yitabagwa harya niho twari turi isuku icyungarura mu bintu mba nashaka byarangiye oya babyumve neza ko yayiburishije ariko ngo abanye ngo ni ubwa kabiri ayiburishije akabiri ubwa mbere wayikuye umuntu yakwibaca nuko ayibona se ntabwo bishoboka yarakuraho nta kintu ubona aha aragira ngo yongere aze yirizagara yerekane se pasi mu bantu abanyarwanda bamugirira impuhwe bite ku kubura kwa cano nibite ku ma audio aheruka gushyira hanze nibite ku bidega niyite no kuri ayo mavidewo niyite no kubivugwa nibite no kubivugwa yuko yari amafaranga nde dabije nibyo ashaka ko muhugiraho muhugire yo koko se ayiwe dc ihanga hima mumwishyurire nyine nze nkumanye mumwishyurire sona bwanjye abuze ariwe uretse gato ibintu nimba bivuga nabanje gukora ku kimenyetso cy'umusaraba urabanza usenge icyo mbanza gusengera cyo ntukizi buretse mu kanya ndaje mvuge mu ndimi ni kenshi duhora tubabwira ku ihohoterwa rikorerwa abagabo mu ngo mwarangiza mukavuga ngo nta mugabo uhohoterwa nta mugabo wakubiswe n'umugore umugabo yitwa iki imbwa cyangwa se inganzwa ati murabeshya mw'abantu mwe abagore barahohoterwa nta mugabo uhohoterwa reka dukeneye yuko nimba abagabo bahohoterwa babivuze bati iyo bijya mu miryango bigakemukira mu miryango imiryango igakumakuma ati nyabunafi ati wo gacwa we se yagiye ati ubwo ugiye kurega umugore we ngo yagukubise ati iryo shyano rizavugwa hehe ati ye baba we ati aho nabereye mu bisekuruza by'iwacu umugore arankubise ati subya nta mugabo warega umugore ko yamukubise ati nyamara muryango wanjye njyewe ndakubitwa ari umugabo aba miryango imwe n'imwe ati yebwa ku mana umugore yagukubise ntibabuze ati nta mugore ubwo urashaka kujya kurega ati none njyewe ndamutse mukubise ntiyajya kundega ati cyane ati none njyewe se ko nkubita ku kintu ajya kurega nawe iwacu watuye utyo atiba umugabo n'umugabo nicyo cyerekana umugabo amarire y'umugabo atemba ajya mu nda wo gacwa we
hari umugabo bakubise mwana wanje ceceka nta mugabo wavuze ko yakubise ati nyabura nimureke mvuga ihohoterwa nkorerwa ati ryumeho imiryango ati atumvaye ati bajye bavuga hari ijambo bajye bavita ngo nyakuyumye bati nyabura nimba wakubise ceceka isha bati kukuhishe mu ndimbwa ntimwiba ikindi umukwe yaneye kwa sebu ko baravuga ko nimuhehe muhore mwinumire hora ceceka wivuga ihoho ko wahohotewe hatubwo nujya hatubwo nzicara mu rubanza ruri kuvuga ngo umugore yagukubise ati fata icupa ati fata icupa ukavuna icumu ati yeko yawe urabuzanye igisebo mu muryango urawuciye urawurangije dore urwo narindiriye aho nabereye dore basobanye dore banyogosenye n'abanyoko wanyu dore ibisokuruza dore mbikubarire nyabo ati ni wowe wabubizanye mu muryango subya subya gesiyo aha turaza turababwira mu bitangazamakuru bitandukanye turababwira tuti nyabuna hari ihohoterwa rikorerwa mu miryango cyane cyane abagabo barakubitwa barahohoterwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi mwibirenze ingohe mwibirenza mwibirenzaho kuko bajya bavuga ngo umurenzaho wera ibijumba hari igihe bya bijumba mwarengejeho byabora cyangwa bikamera imitokwe nuko abayobozi batandukanye nigeze guhura n'umuntu n'umuyobozi rwose mubaza kuri ishu y'abagabo bakubitwa bagabo bakubitwa ndababwira nti urugero uyu mugore we utoza ikipe ko yakubise uyu mugabo utoza ikipe uwo mugabo uyu muyobozi ukuntu yambwiye atereka jihad ibyo mama uvuga mwebwe ntago mubize atabagure ni nzabya zoroshye bajye bakubita abagabo ati kuba yaramukubise ati yesi azanye ikirego twacyacya ni none se ko mama muri hariya ntabwo mushobora kwibwiriza gukurikirana icyo kirego ataraza ati none yaba ari umugabo wamukubitiye mu kibuga ati biba byarageze ati amapingu hafi abahari tuba twarayamwambitse kuki mutayambitse umugore kandi yakubise umugabo bati buriya abagore babika hafi aha rero ngiye kubumvisha abagabo bamaze gutinyuka turashima imana alhamdulillah abagabo bakubitwa byibura ko hari abamaze gutinyuka bakavuga ndaje ndenzeho ikindi kintu kera hari umugore watinyuka kubwira umugabo ngo nimbwa kera hari umugore watinyuka kubwira umugabo ngo nimbwa ariko ubu ngubu byarabaye barabikora pe umugabo akabasa amabwiwe mbega nta gaciro benshi baragurutse abagabo binjira ingo zabo mwavuze ngo abagore niba bafite uburenganzira numvuga ndajya kuri ripo bakwereka njyewe ubwanjye bwite ndiheraho gihari igihe naraye hanze inshuro enye yarambwiye ngo uri imbwa ati n'ubundi wabaye imbwa uwareruye ari umugore wanjye ubimbwira inyitoro niyo ngiyi twe turabagira neza ko nta mugore ugikunda umugabo ndetse urukundo rwarapfuye nta rukundo kibaho byararangiye nta rukundo ku bagore aba ni abagabo batatu mu nkuru imwe bari kuvuga bati uyu yaraye hanze inshuro enye undi nawe yiswe ko ari imbwa undi nawe yagize gute yarakubiswe reka tubyemere ko ushobora kwita umugabo we ko ari imbwa nawe hari ikindi gitutsi yahita gutuka yego ariko nimba abagabo bageze aho bavuga ku karubanda ko bakubitwa bahohoterwa barazwa hanze uri kumva yego abandi bahari bataravuga ni bangahe karara hanze mu nzu yubatse yego kabone niyo waba utarayubatse okay uyu aragira ati nta rukundo rugihari reka tureke kwimakaza urukundo rubayeho twashima imana mugore mukobwa wicara ugakubita umugabo wawe ukaraza umugabo wawe hanze uburenganzira bw'uyu mugabo buzubahirizwa ryari bayobozi umugabo nakuzanira ikirego uzacyakira nk'uko umugore ucyakira dufite ibibazo byinshi by'abagabo hano hanze barara bakubitwa iza kabwana bwacya mu gitondo bakambara amasuti bakajya mu kazi guhahira umuryango guhahira na dufite abagabo ndahamya neza yuko uwo mwashakanye muhuye mukuze mwese ntabwo nibaza yuko ushobora kumukubita cyangwa ukamuraza hanze hari undi mwanzuro wagakozwe
bayobozi nimudahagurukira iki kibazo bayobozi bo mu nzego zitandukanye bo muri ministeri aba za ministeri by'umwihariko ministeri y'umuryango yego ministeri y'umuryango mukicara muri izo ntebe ahubwo mugatora itegeko ry'uko umwana agomba kurongorwa afite imyaka 18 aho kugira ngo mwite no kuri ibi nabyo bihangayikishije umuryango muraza kuza kujya mubona abagabo baraza gusohoka hanze basare biruke societe civile imiryango itari ya leta mu bikorwa mukora nimudahaguruka ngo muharanire kwabagabo ijwi ryabo rizamuka nabo bagatinyuka bakajya kuvuga ihohoterwa bakorerwa rikorerwa mu mufunga imiryango hacho muba mukimaze muri ibi aba bagabo banga kujya kuvuga iryo hoho mugabo uri gukubitwa mu rugo uri kwicara aho nubitangiza mu muryango bagatangiza bakakuzinzira nudatinyuka ngo uhaguruke uvuge ihohoterwa ukorerwa ejo uzicwa cyangwa ugenda usare kubera kutavuga nibavuge rero nimuvuge nimutobore muvuge nimwature nimuvuge ariko se none umugabo avuge ngo umugore mureke kujya kwiherera mu sengero ngo muvuge ngo ubundi pasteli na mama pasteli baze babasengere ngo Imana ibafashe mujye mu nzego babafashe bayobozi b'inzego zite za leta umugabo uzakugana akakubwira yuko yahohotewe mu buryo bumwe cyangwa ubundi cy'umwihariko yakubiswe mu rugo yarajwe hanze nimutamurenganura muzaba mwishe itegeko nibavuge rero kugira iyo hoterwa ricike nimuvuge ricike ko se gihana ejo mu gito ibi bintu niyo mpamvu tubona impfu za hato na hato ziba mu miryango ni bwa bwumvikane buke barangiza ngo hari ukuntu ngo hari ngukuntu bahura ngo bakungwa mucike kuregera imiryango muturukamo muregera amategeko se umuryango baturukamo washyiraho itegeko nicyo kibazo cyago bishoboka aha hanze hari abagabo bakubitwa nkiza kabwana umugabo akarara kubitwa umugore yamuziritsa akamudiha ugacya mu gitondo akanijyanira amazi muri dushe akajya ku kazi gushaka amafaranga harya ubwo kantuka ngo ndimbwa ukaza ukanankubita narangiza nkaryamana nawe sinanashyuka wowe umugore yagukubita mu nyuma mugahura ngo bakiyunga nyine bagasaba imana bagasaba imbabazi gatanu kane gatatu kabiri rimwe niyo ryabijana ugikubitwa ubwo nimba mwimakaje icyo kintu cy'uko abagabo bagomba gukubitwa nibahondagurwe bakubitwe nkiza kabwana birabareba ariko njye ntago nzabona iryo hohoterwa ngo ndihishire umugore ntiyagucapa jiha agacapwe n'intumbi ya mugiga na uzi n'ikindi ntuba waratahanye amajyambere yego nagenda nkegura mu majyambere watahanye na kumena umutwe bakagufunga ntaribi kimwe ku kindi ukankubita nkakararamo sinjya nicara aha ngaha ngo umugabo nakubita ugaceceka ntujye no kurega aho rero bigeze ku rwego rw'uko tugiye kurwana tuba twarahuye twese dukuze wacu kwawe nkacu kwanjye bitari ibyo ngibyo bahamba umwe muri twe icyo ndakikubwiza ukuri haboneka gihandi n'ibyemeye nagira ubutwari buretse gatoya shaka se gucapa umugore ni ubutwari nagira ubutwari bwo ko twatandukana mbere yuko ibyo byose nibona hamaze kuzamo mawashi na za mayigeri izi za mawayigeri nkabona umugore azamuye umugera arankubise oya ugukubise ejo yanagukubise agukubise agakubita mu cyiciro kw'abantu dufite kw'abantu agukubise mu cyiciro wabigenza ute umugoreza umva ingo nizigeraho kurwana muri iyi minsi mugashyiranamo mukarwana nimutandukane bikiri mu maguru mashya ibaze tugahuha umugore kuko ejo yagira umujinya akagukubita akagukubita mu cyiciro akakwica atabishaka umuntu yajya kugukubita atabona yuko atagambire kugukubita ariko ubundi murarwana mu bagiye ko kugukubita nko ku kibuno gategwa umutwe ajya kugukubita urankubita ku kibuno ndi umwana wabyaye umugabo we nakugaburira ibisiga
Ubu mugore ntiyaguha sokoto ja akamubita. Eh. Nasoka nkagaruka nkajya mu buriri nawe tukaryama nkajya guhankaza ni baby. Ati baby mbabarira nge nakubabariye. Na ugukubitisha inkuba. Niyo mpamvu nakubwiye nti dushobora kubabarirana ariko icyaha ugendana nacyo kiragukurikira. Okay. Rera hangaha message nshaka gutanga. Bagabo. Nimbuzi kuhohoterwa mu rugo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. By'umwihari kukubitwa. Alors, bagabo wake up muvuge. Ejo bundi. Numvise ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Paul Kagame. Aravuga ngo umuntu nagusuzugura nawe uzamusuzugura. Sibyo? Yego. Nakubaha uzamwubahe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika niko tubigenze. Hey. Turabasuzugura natwe. Turi intare. Uretse ko? Hey. Hari uburyo tubasuzuguramo bikitwa icyaha. Icyaha se gusuzugura umuntu ni icyaha. Gato. Ubwo byakitwa icyaha byagenze ute? Abwirwa benshi akumva bene yo mwana. Hey. Wivunika. Ni gute gusuzugura bikorwa mu buryo butandukanye? Ntabwo gusuzugura ari ukuzandebera ku rutugu cyangwa ngo undebe nk'ikimbwa ihaze. Nukora ibifutamye n'undi akaza akabivugaho nabwo aba yabisuzugura. Sinyabona abantu bivuga muri iyi mihanda. Ariko ni gute tugaruke no ku ma YouTube. Ni gute ama YouTube imuha platform umuntu uri kuza kuvuga ibintu byiwe mu rugo biraza kuba kandi. Ni gute umuntu yicara kuri mikoro akavuga ngo umugore wanjye ndamukubita, umugore wanjye muci inyuma, umugore wanjye bwa, umugore wanjye mwicisha inzara. Ibyo byonyine birimo ibigize icyaha. Gukubita no gukomeretsa ni icyaha gihanwa n'amategeko. Kubera iki ibyo ngibyo mwemera ko ibyaha biza kuvugwa bigasohoka? Noneho twaragize kuvuga tuti wow, warakoze. Uwo muntu akumva yuko ibyo binagomba kubivuga akabyimakaza. Naramukubise ntacyo bitwaye. Gucunyuma uwo mwashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko. Abantu batasezeranye mu mategeko ngo gitifu abisinyeho. Byo nimushaka mujye mucana inyuma guhera ku wa mbere kugera ku cyumweru. Kuko ubibonye ntago yatanga ikirego. Yego. Ariko iyo wamaze kumucanga idarapo ry'amabara atatu akamanika icakwa ukibeshya ukancunyuma, nakujyana mu nkiko bakagufunga. Barabifungira? Yego. Guca inyuma uwo mwashakanye ni cyagenderwa n'amategeko rwose. Ngira ngo nanjye nagenda nkamuca inyuma bikaba kimwe kimwe. Oya, ibyo byo keretse bikorwa n'undi. Eh. Ibyo bikora uwangu undi bigashavuza arangwida. Ariko nanjye uca inyuma nanjye nahaguca. Nanjye nahaguca bikagenze. Gusa byiza cyane. Oya, njye upfa kunca inyuma ukagaruka ntaribi. Dufite rero ikibazo kimwe. Eh. Cy'abantu mudashobora kumva ibyo bintu ko ari ikibazo gihangayikishije. Nimba nicaye nkaba narabanaga n'umugore tukaba tutari kumwe cyangwa tukaba turi kumwe, mwavuga ni nje hano kubabwira ukuntu nkubita umugore wanjye, ukicara ukatubwira, nicara nkabibabwira. Harya gukubita umuntu si cyajyanwa n'amategeko? Hakorwa iki? Subiza. Nyine ujya mu mategeko ukaburana cyaguha mugahanwa. Sawa rero, nyemerera twigire mu nkiko. Ehe, tujye iburasirazuba kubikazisi, tujye mwarubingisi. Izuba rya mwarubingisi. Yeko yowe, umva, mwigire hino rero isaha y'ukuri irageze. Ariko wavuze ko banza gusenga. Reka nkubwire uki. Hey. Kubw'imbaraga nke mfite zo gusenga, sengera nushaka usenge mu kiratini, nushaka usenge mu irigara, nushaka usenge mu kikongomani, nushaka usenge mu giswahili. Ariko usengera iki? Ngiye gusenga mu iringara kiravu. Ariko iyi nkuru ndabanza nyinywera amazi mbere yuko usenga. Oya, mbere yuko unywa n'amazi yasengere n'aya mazi. Ariko mbere ya byose fire. Aya nawe singisenze. Oya, okay. Umpemure senga. None
Ese ubu ndasenga ibirenze ibyo bimenyetso wazanye. Singeziriya wabyizane. Reka senge, reka senge. Twubaha Imana dusenge. Fire! Okay! Ufite amadayimoni yo muri konga ari gutuma udasenga. Ndayaziritse mu izina rya Yesu. Fire! Okay, senga, okay. Okay, senga, okay, okay, senga. Okay, to say to give him an answer, hallelujah. Mutavuga me and Haguna sing and you. You put your own. Give one each over. Now, be a condu munyan, a genuine. Give one each over Shiman. Navuga, hallelujah, for Gami. Okay, sing him, I'm a good of a book. I will be there. And I got a little good say, you know, but you, yes, you just sing. I want nobody. Oh, yeah, okay, Tobor. Nobody. Cyereza ni demon afite tatatu musene. Ah mutayimoni fite. Senga rero. Wagiretse waretse kugerageza intumwa y'Imana. Uko gusengera naye amazi ngiye ko. Okay. Kugira ngo nibidusohokamo bibe byejejwe. Kuko ibyo tugiye gusoma. Sasa rero twubaha Imana dusenge. Bismillah. Senge mu ruhe rurimi. Uwo ururimi rusenga rwose. Upfa kubusenza Imana. Ni wambaze sanya binki si wanyu. Usenge gukise tugiranya binki. Wowe senga. Muri Kongo nyine wanyu muri Kongo. Hey. Eh, kuko ndebye nkaho ziharira. Eh. Eh. Are nyabingi kurenze. Are nyabingi renze wowe. Ah, okay. Eh. Senga da. Okay, they can sing. Mana yacu. Mana ishobora byose. Dore twikojeje iburasirazuba tuvana y'inkuru. Tugeze mu isaha y'ukuri. Iyi nkuru uduhe kuyivuga neza twitonze tuhanyura no mucyo ntidutegwe cyangwa ngo tuvuge ibinyuranye nibiri muri iyi nkuru ngize impapuro turazizaniye erega mana ni inkuru ya platini tugiye kuva imuzi dore ngiye mana aba bazimu bateye uru rugo mu izina rya Yesu turabatwitse hita kuvuga fire fire turabatwitse mu izina rya Yesu sengiye nari yamazi jihad ari kunywa dore ari kuyanywa agabano kagabanye nda yiwe mana jya muri riyanda atiri wakoresha application uyimugabanyirize mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen elele wazi dore umuzingo aha ngaha turaje Haruko naje ngo yewe twaza twambaye. Ehe twaza. Fata kopi yawe nange fati yange. Fata kopi fashe kopi yange nawe fati yawe. Rora nawe na rora nibamuhe. Hariho page zingahe? Page enye. Moja, mbiri, mbiri, tatu, yine. Iyi. Na signature nyine. Signature ku yakane na ka. Aha rero tubazaniye urubanza rwa Platini. Yahakanye ko atigeze ajya mu nkiko nase bintu twatubyanditse reka uretse gato izi sinye turazisinyas murwanze zangu somera hejuru habanza Repubulika y'u Rwanda yego tibi nyamata ubwo unyemerere ujyepfo ahantu handitse ngo imyirondoro y'ababuranyi haranditse ngo urega hakaza ni uregwa aha ndagira ngo mutega amatwi yego bajya bavuga ngo utagera ibwami abeshwa byinshi ejo bundi yikoze byabarunji arangije aravuga ubibwami tugiye kubageza adufite kopi ye yange ngiye somera imyirondoro y'ababuranyi urega neme ya platini uregwa Olivia Ingabire ikiregwa gusaba urukiko gutanga ubutane bwa burundu divorce kubwumvikane bw'abashakanye aha muri entre parenthèse handitsemo ngo iki divorce noneho tugiye ku cyakabiri yego ibyerekeye iyakirwa ry'ikirego ingwate ya magarama uburetse iyo ni a b ububasha bw'urukiko
se ububasha n'inyungu by'ababuranyi de ngoboka n'inzitizi zagaragajwe n'ababuranyi cyangwa izo abona zishobora kuvuka icyambere ingwate y'amagarama ariyo a nemeye platini yishyuye ingwate y'amagarama 10,000 icya kabiri ariyo b ububasha bw'urukiko urukiko rw'ibanze rwa Nyamata nirwo rufite ububasha hashingiwe ku ngingo ya 10/2019 y'itegeko nomero 32/2010 akarongo 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8/2016 rigenga abantu n'umuryango kuko Nemeye Platini na Ingabire Olivia baheruka kubana mu kagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama akarere ka Bugesera kandi ni muri resort y'urukiko rw'ibanze rwa Nyamata icya gatatu ububasha n'inyungu by'ababuranyi Nemeye Platini na Olivia Ingabire bafite inyungu muri uru rubanza kuko basezeranye nkuko bigaragazwa na attestation de mariage icya kane ingoboka n'inzitizi ntazo twagiye hasi rero twagiye gatatu case date details ikirego cyatanzwe kuwa 11 z'ukwa mbere 2024 cyakirwa kuwa 15 z'ukwa mbere 2024 icama cy'urubanza rero sasa Nemeye Platini avuga ko ku tariki 6/3/2024 habaye amasezerano yo gushyingirwa hagati ya Nemeye Platini na Ingabire Olivia ayo masezerano yabereye imbere y'umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Remera mu karere apanirangamimerere iranga mimerere Nemeye Platini avuga ko ku itariki 6/3/2021 habaye amasezerano yo gushyingirwa hagati ya Nemeye Platini n'Ingabire Olivia ayo masezerano yabereye imbere y'umwanditsi w'iranga mimerere mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo umujyi wa Kigali umva rero ugikomeza umba bari rusome gaki slow by slow abantu bumve neza yego kuwa 30 z'ukwezi kwa 8/2023 kubw'impamvu zabo bwite bifuje ko ayo masezerano yabo y'ugushyingiranwa yaseswa nk'uko amategeko abigenga abiteganya ingingo ya 229 y'itegeko nomero 32 akarongo 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8/2016 rigenga abantu n'umuryango iteganya ko gutana inkurikizi guturutse ku bwumvikane gusabwa n'abashyingiranywe bombi bamaze kumvikana ku gusesa ishyingirwa no kunkurikiza izaryo kandi bagashyikiriza umucamanza amasezerano akemura ingaruka z'ubutane ku bashyingiranywe n'umutungo wabo kimwe n'abana babo niyo mpamvu aba bose rero bashyikirije amasezerano yabo bakoranye ngo urukiko ruyemeze batandukane burundu ariko se tujya gutandukana gute niko mbwira niki gituma dutandukana kandi twarasezeranye kubana mu bibi no mu byiza ibi biraje uragiye tuzabana mu byiza se gusa none se mugiye ibyo bibari wowe ubizanye ibihe nazanye ngiyewe nazanye amajyambere ndaza ndakwiha wese nazanye ibintu hano hanyuma kubera iki tugomba gutandukana ijambo ry'Imana ryadusezeranyije guki wowe hanyuma wowe iyo ndawazanye ninge wayiguteye ninge waguteye iyo nda waje ufite inda none kwigeze turyamana nari tutaryamana ntabwo twashyingiranwe kubera mbere yuko dukora ubukwe kwigeze turyamana none se twagiye gushyingirwa utambeshye ngo naguteye inda sicyo cyatumye dukora ubukwe ntabwo waje ntabwo twakoze ubukwe twite Mariya nyina wa Yesu ko yabanye na Yosefu hari na yigeza ibyo bijyana ikana hano ni mu Misiri bijyana aho ngaho ba Yosefu na Mariya babyariye Yesu njyewe ndi Yesu cyangwa uri Mariya uru rugo ntarwo mva uraruvamo ntarwo mva uraruvamo ntarwo mva uraruvamo wowe vuze ngo ntarwo mva uravamo ujye mu rugo waguteye inda njye naguteye inda
Reka tubyemere ko wenda ibi byo bavye bazugu byakibeze. Ese kucyo tumva ko byakwibeze? Ese kucyo tumva ko na guteza isezerano twasezeranye imbere ya pasteri? Tukumvikana yuko tugomba kubana mu bintu mu byiza. Ibi ngibi rero tubana. Ibi ni wowe wabizanye, niyo mpamvu ugomba kumvira muri. None se bya ibi byagaturuka kuri we byagaturuka kuri gihe byabikibaza? Bitaba ikibazo. Enda ngwino. Enda ngwino ngwino nacyo nterinda. Nterinda nawe mbya. Guterinda se ninongera nkayigutera ukambeshya ngo naye guteye kandi arundi wayiguteye mvira mu rugo. Oya buretse gatura. Twumvikane. Ibi ni byarabaye. Byarabaye. Umwana ngo. Ariko ni wowe wabizanye ibyo bibi. Nari bi. None se twasezeranye baravuga ngo aho ibi bizava tuzahahunge cyangwa tugomba kubana mu bibi no mu byiza. Mu gihe rero niba utabizi mu rugo rwanjye mu gihe ibyo bibi ari wowe wabizanye uruvamo ukagenda abandi bakinjira. Dore rero umwanzuro. Ndacyari clear and clean. Tujye kwa muganga. Kwa muganga se ntago twavuyeyo. Se. Ibyabaye byaraba. Bampime barasanga nta inda. Fiti. Hanyuma uzuntera inda. Reka nkubwire. Nawe nkubyarire. Ingeso ipfa na nyira yapfuye. Nyagupfa amaso, nyagupfa umutima. Ubwo ngubwo. Reka nkwereke. Umugore uri kutuka umugabo. Ufite ikibazo cyo kubutara ntego. Ntabwo umugore ufite umugabo. Reka nkwereke. Ntutera inda. Ntutera inda. Ntatera inda. Waba warahuye na ba Susana na ba Mukamana na ba Veronika na ba Nde na ba Veronika bose. Kutabateye inda ra. Maze kubonaho ikibazo kiri. Inge sipfa na nyira yapfuye mvira mu rugo genda. Gimvira mu rugo ufata uwo mwana umushyiri waguteye. Reka nkubwire ijambo ry'akaminura mu. Ntacyo umbwira gituma ungumira mu rugo uragenda. Ariko uzi n'ikindi? Iki. Nta divorce ngo. Urayimpa. Ntayo. Urayimpa ndajya mu rukiko. None se ubundi nkubaze. Turetse n'ibyo bya divorce tutareze no kujya twiteza abantu ko twasezeranye ivangamutungo. Iri he? Aceceka! Winjiranye amajyambere n'ibyo. Reka tubisohokane. Ubwo urashaka igice konzo yanjye ariko buretse gato ikindi ehe dusezerana kubana mu bibi no mu byiza urantengushye ndagutengushye urantengushye wazanye ibyo bibi wanteye inda ndabwirwa n'iki ko ari yanjye nyigutera ujye n'abandi bagere bayagute wavuze yuko wenda udaterana inda terane ndabamaze aha ariko se ubundi ninda mvuga ba Veronika ntibari abakobwa ba Jorojata na ba Chantari nibara ayisikito nta nzoga ya nzoni reka nyiguhe ntaribi nawe uri indaye reka nyiguhe karari hirya karari bagara karari ugenda karari akagenda bukwirireho kabeza imana ihembe ry'umugore ikireba ndaguha divorce umvire ihembe ry'umugore uburyo ritoka umugabo wawe muri ibyo isomero ingingo ya 229 y'itegeko nomero 32/2016 ryo kuwa 28/2016 rigenga abantu n'umuryango iteganya ko gutana guturutse ku bwumvikane gusabwa n'abashyingiranywe bombi bamaze kumvikana ku gusesa ishyingirwa no ku bashyingiranywe no mu mutungo wabo kimwe n'abana babo niyo mpamvu aba bose rero bashyikirije amasezerano yabo bakuranye ngo urukiko ruyemeze batandukane burundu aha ndagira ngo nibutse abadukurikiye ko aba bombi bari kunganirwa n'umwavoka umwe harya biba byemewe mu mategeko icyane aba bose ikirego baragiteruye babyumvikanyeho bumvikanye baganira ku butandukane rwose ni nakuvuga ko ntibajya bavuga ngo genda amahoro meza mwari we tumanuke hepfo ibibazo bizasuzumwa mu rubanza icyambere gusaba no ko urukiko rwemeza amasezerano y'ubwumvikane agamije ubutane bwa burundu yo kuwa 30/8/2023 icyo buri muburanyi avuga kuri buri kibazo ibimenyetso n'amategeko shingiro n'amategeko ashingiraho icyande kasubiremo icyo buri muburanyi avuga kuri buri ngingo cyangwa buri kibazo ibimenyetso n'amategeko ashingiraho icyambere gusaba ko urukiko rwemeza amasezerano y'ubwumvikane agamije ubutane bwa burundu yo kuwa 30/8/2023 ababuranyi bombi barasaba urukiko
gushingira ku ngingo ya 229 y'itegeko nomero 32 akaronko 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8 2016 rigenga abantu n'umuryango rikemeza amasezerano yabo ko gutandukana yo kuwa 30 z'ukwa 8 2023 mu ngingo zayo zose urukiko ruremeza ko Nemeye Platini na Ingabire Olivia batandukanye burundu amasezerano uretse gato subiramo aka kantu gasubiremo okay ababuranyi bombi barasaba urukiko gushingira ku ngingo ya 229 y'itegeko nomero 32 akarongo 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8 2016 rigenga abantu n'umuryango rukemeza amasezerano yabo yo gutandukana yo kuwa 30 z'ukwa 8 2023 mu ngingo zayo zose urukiko rukemeza ko Nemeye Platini na Ingabire Olivia batandukanye burundu amasezerano yabo yo gushyingirwa yo kuwa gatandatu 6/3/2021 asheshwe ku mpamvu zabo bwite abashakanye nta mwana babyaranye bityo nta nishingano za kibyeyi zizabaho nyuma yo gutandukana ibikoresho byo munzu bari batunze babigabanye ku bwumvikane bwabo hakurikijwe ku byo buri wese yari akeneye inzu iri mu kibanza gifite UPI 5/0/0/0/0/0/2 3879 iherereye mu mudugudu wa Karurenge akagari ka Kanzenze umurenge wa Ntarama akarere ka Bugesera intara y'Iburasirazuba ibaye iya Nemeye Platini nkuko babyumvikanye ingingo ya 229 y'itegeko nomero 032/2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8 2016 rigenga abantu n'umuryango hanyuma tukomeza hepfo gatoya amafaranga yikurikirana rubanza ubwo muri make mwumvise ko bose babyumvikanye ko nta mwana bagize gute babyaranye bongeramo no kumvikana yuko iri yanzu igomba kuba ari yande ari ya Nemeye Platini hanyuma amafaranga yikurikirana rubanza impande zombi ziremeranya ko nta ndishyi zitangwa muri uru rubanza kuko ikirego bose bakemeranyaho hashingiwe ku masezerano basinye bashashingiwe ku masezerano basinye yemera gutandukana hepfo cyane umanutse kuri conclusion kuri conclusion inama ntegura rubanza ibaye inama ntegura rubanza ibaye ababuranyi bombi bitabiriye bahagarariwe iyi conclusion isubiremo okay manuka icyo twari ikingenzi ubundi ingingo y'iyi nkuru nizi ebyiri data ninde reka rero nkwereke buryo muhanze katukomeza ingi data ninde iyi nzu nitura tugabane cyangwa ni pasu oya cya kuri conclusion inama ntegura rubanza ibaye ababuranyi bombi bitabiriye bahagarariwe turamusimbuka n'uyu mu metre urubanza rukaba rwoherejwe kuburanishwa mu mizi yarwo ruzaburanishwa kuwa 27 z'ukwa 6/3/2024 3 zoze ni rwo rwa rubanza rwabaye ejo bundi habayeho kugira gute gutandukana kuburana baraburanye hasigaye gusomwa dore by'abantu bombi bumvikanye none se urukiko ruzarenza iki mu gihe abantu bose babyiyemereye ngiye ndabona urwo rubanza ruci
urubanza rwariciye abantu babiri bagize gute barabyumvikanye baranaburanye tariki 27 ejo bundi baraburanye uri kumva hasigaye ikitwa iki gusomwa urubanza somwa ry'urubanza uriya hari n'igihe batabisoma ahubwo kuko ari n'ibintu baba barangirije aho ngaho urukiko se rwemeza iki birangiye nyine ko batandukanye birangiye none ni iki cyatumye mbona ama comment azenguruka ngo ibitangaza makuru biri kwandika ibintu bidahagazeho aya makuru ni bihu ibihuha biri he none se niba ariko amenye bino yahakanye se ntaguze ko bingana wowe nicyo adahakana se hari kizi yemera turetse nibyo ngibyo bantu muba muzi yuko muri kuvugwaho ibintu muri iyi mihanda mukaba muzi yuko bihari mukaba muzi yuko nabantu bazukuri banafite ukuri namwe ubwanyu hagati yanyu mwivugira ukuri mwakagiye muceceka ibibazo byanyu biba biri imihanda biba biri imihanda ikintu iyibe iyo muri ubuse mwibwira yuko muri mu ngo zingahe mu manza ziri kuburanwa itandukana rya burundu ryemeranijweho cyangwa ritemeranijweho umubare ntitwaho hanze zihari izi zanyu nuko mamuri abasitari mujye muguma hamwe rero tubote okay